Umuvugizi wa Kaminuza y'u Rwanda, Kabagambe Ignatius, yibasiwe cyane n'abakoresha imbuga nkoranyambaga nyuma y'ubutumwa yashyize ku rubuga rwe rwa X, yahoze ari Twitter, aho yafashe ifoto y'umwana w'umukobwa wifashe amashusho avuga ko urubyiruko rw'u Rwanda rukennye, akayishyira hamwe n'abanzi b'u Rwanda bo benshi tuzi nk'ibigarasha. Ibi rero byatangiye ubwo umwana w'umukobwa yashyiraga video kuri TikTok agaragaza ko urubyiruko rw'u Rwanda rukennye cyane, nubwo ngo rushobora kugenda mu nzira rusa neza ukaba utabimenya. Mu mashusho yo mu rurimi rw'Ikinyarwanda kivanzemo Icyongereza cyinshi, uyu mukobwa yavuze ati: "Mu ndebe, ndasa neza. Ndamutse ngiye mu mujyi, abana bo mu mujyi batangira ngo wanteje imbere se? Ariko urabizi se, kuri MoMo mfiteho amafaranga 300 y'u Rwanda gusa, izi telefone nkoresha, ariko ndakennye. Ibi ni byo guverinoma y'u Rwanda ikwiye kwitaho kuko turakennye, ariko ntibabibona. Turakennye, turakennye, ntimukatubone dusa neza, turakennye." Kabagambe rero akimara kubona iyi videwo y'uyu mwana w'umukobwa, yavuze ko urubyiruko ruri gukoreshwa nk'indangururamajwi zo gusakaza ibitekerezo byuzuye umujinya by'abatifuriza ineza u Rwanda. Ibyo ahuriraho n'abandi bavuga ko uyu mwana w'umukobwa yahaye uruvugiro cyangwa se inzira abanzi bose b'igihugu, bakabona aho buririra baharabika u Rwanda. Gusa ibyo ntibyatumye Kabagambe Ignatius atibasirwa n'abakoresha imbuga nkoranyambaga, aho bamwe bavuga ko biriya yakoze ari ukwica ahazaza h'uyu mwana w'umukobwa, yemwe batangira no kuzanamo umuryango we, abandi bakavuga ko ibyo yavuze ari ukuri. Minisitiri w'Urubyiruko n'Iterambere ry'Ubuhanzi, Dr Utumatwishima Jean Nepo Abdallah, yinjiye muri iki kibazo asa nk'usaba abantu korohera Kabagambe, aho yanditse ati: "Mureke Kabagambe akemura ikibazo tutazanyemo abana be. Urubyiruko mfite mu nshingano rufite ikibazo cy'umurimo. Ugaragaje ko akennye, ashonje cyangwa se ko ari kwirwanaho, ni ukumutega amatwi tukamwereka amahirwe dushyira hamwe nk'inzego zose." Ibyo uyu mwana w'umukobwa yavuze rero byagarutsweho cyane, bamwe baramunenga bagaragaza ko atari bwo buryo yagakwiye kugaragazamo ikibazo cye, abandi bakamushyigikira bavuga ko koko urubyiruko rw'u Rwanda rukennye, ahubwo akwiye ngo kwegerwa agafashwa. Ariko se ku mugani w'umunyamakuru Niwe Mwiza Anne Marie, uyu mwana ni irihe kosa yakoze ryatuma yibasirwa kuri uru rwego? Wowe igitekerezo cyawe ni iki? Urubyiruko rw'u Rwanda turakennye.